Nitwa Ntezimana Frederic aka Nyamasheke. Njye ntabwo nkunda kudodesha, nkunda kwambara imyenda isanzwe bacuruza itari idoze. Njye niyo nikundira, kuko yagiye udodesha umwenda n'ubundi ejo ugacika, ukongera ukajya kudodesha. Njye nikundira iza idoze, ntabwo byajya kugutwara igihe nk'uko wagura umwenda udoze. Wenda niyo wasanga ipantaro itari kuri size yawe ukayisatuzamo gatoya, ntabwo ari kimwe no kuvuga ngo ugende udodeshe. Njyewe banyita Mukandayisenga Jani. Impamvu nkunda kudodesha imyenda y'ibitenge, iyo nambaye igitenge mbona ndi umudamu uberewe. Nambaye iribaya, yaba ari ipantaro, yaba ari ikabutura, kandi birahenda, ariko njyewe mba mbona mberewe cyane, biruta kuko najya mu iduka nkagura imyenda isanzwe. Ikindi cya kabiri, twabonye ibitenge byiza byoroshye bya make, ubwo rero nibyo tudodeshamo aho kugira ngo tujye kugura imyenda ya mangazi. Duteza na bagenzi bacu imbere b'abatayeri. Ndayambara. Iyo nsanze idoze niyo myiza kuruta kujya kudodesha. Nkatwe hano twamenyereye caguwa. Kujya kudodesha nabwo umuntu ashobora kubikoresha, ariko ubundi twebwe twari twaramenyereye caguwa cyane. Ya myenda iramutse ibonetse akabona uramukwiye kandi uhendutse kandi ukomeye, atari uwamesa ngo uhite ucuka, nta kibazo bagira, bayambara, kuko biba bihaye akazi ba batayeri bahari hano kandi bakeneye akazi. Harimo n'abo twahoze tuganira bigendera gutya batabonye akazi. Njya ndodesha sometimes, rimwe na rimwe, imyenda y'ibitenge, amapantalo, amakositimu y'ibitenge n'amakapitura. Ndabikunda kuko ni imyenda udodesha ugasanga irakubereye. Imyenda yose irahenda, ariko biterwa n'ubushobozi nanone umuntu afite. Rimwe na rimwe urayikoresha, rimwe na rimwe urayidodesha, ikindi gihe ukagura indi myenda isanzwe. Kudodesha imyenda ni byiza cyane, kuko uba wiyambariye umwenda wawe mushya, wawuguze uwukunze, uguze itisi wacaguye. Bakunda kudodesha cyane. Urabona nk'aya mashati ndi kudoda aya ngaya, ni ibitenge baba baguze bakazana nkabadodera amashati. N'iyi myenda nambaye ubu niyo nidodeye. Kudodesha turabikunda kuko bituma nyine ugura umwenda ugukwira. Iyo ujyanye ku mutayeri, niba ari igitenge waguze, bagomba kugupima. Ariko iyo wambaye umwenda mwiza widodeshereje, wahisemo moderi ushaka, uba wumva nyine wambaye neza.